kuduteguriza ibihe byiza mwe mudasiba kutwereka ko mudukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni Digital Wizard Reschool. Nk'uko benshi bajya babinsaba cyangwa se bajya babimbaza, aha bitangiye murabona kandi ni muri setting ya telefone. Telefone wakwibaza uti kuki duhereye ahangaha, uko muri kubibona haranditse about phone device name ni Airtel Imagine. Abenshi nk'uko mubizi hari telefone Airtel iri gutanga cyangwa se iri kugurisha amafaranga 2021. Ni telefone nziza cyane, ni telefone ikoresha connection yihuta cyane, connection ya 4G. Ni telefone ifite umuvuduko, ni telefone ifite ububiko bufite giga bungana na giga 32, ikagira kandi rame ya giga 2. Ni telefone urebye ari ku giciro cyo hasi, ariko nubwo bimeze gutyo ni telefone abenshi bagiye bagira ibibazo bimwe na bimwe ku bijyanye na connection, aho iyi telefone udashoboye kuyikoresha mo indi simukadi, tuvuge ni urugero MTN cyangwa se indi simukadi waba ukoresha yindi itari Airtel, ntabwo byoroshye kuba wakoreshamo MTN gusa utabanje gukoresha simukadi ya Airtel kandi nabwo ukayikoresha ku mwanya wa mbere. Ibingibi ni ibintu bamwe bamaze kumenyera, ariko nanone icyaje kuba ingorabahizi muri ibi byose ni uko kugira ngo ukoreshe connection y'indi simukadi cyangwa se y'indi sosiyete bigoranye cyane. Ariko kuri ubu ngubu wowe ubonye iyi video, ndagusaba kureba iyi video kuva utangiye kugera irangiye, urabona uko ushobora gukoresha izindi connection, nka connection ya MTN cyangwa se Mango 4G, ukaba wafunguraho connection ukoresheje telefone ya Airtel Imagine. Nibutsa ko iyi ari Digital Wizard Reschool. Wowe icyo usabwa ni ugukanda hariya handitse subscribe, ugakanda ku kazogera, ugakora like, ugatanga igitekerezo muri comment, hanyuma tukaba twakugezaho n'ibindi byinshi byiza bijyanye na technology. Mbere na mbere icyo ukora nk'uko muri kubibona ahangaha, ufitemo simukadi 2 ariko connection ifunguye kuri simukadi ya mbere ariyo Airtel. Murabona harimo Airtel, hakabamo na 4G LTE cyangwa se Mango 4G. Noneho twe turifuza gushyira connection kuri simukadi ya 4G. Icyo uri bukore, uraza uhindure, uraza kuri simukadi ya 4G, then uze urebe hari handitse mobile data, uhafungure. Nuhakora urabona ko bakubaza use 4G LTE for mobile data. Hano you are using Airtel for mobile data. If you switch to 4G LTE, Airtel will no longer be used for mobile data. Hano barakubwira kuri gukoresha connection ya Airtel, ko nuramuka ufunguye connection kuri 4G LTE, ko Airtel itongera gukora, ko connection za Airtel zitongera gukora. Ariko n'ubundi ibi ntacyo bitwaye, kuko iyo ukoresheje connection kuri iyo simukadi ufite wenda data, iyo zirangiye wowe ushaka guhindura n'ubundi urongera ugahindura gutya nk'ibisanzwe, birongera bigakunda. Reka dukoreshe 4G LTE. Murabona ko hano hejuru kuri connection isa nkaho ise ivaho, ntago yimukiye hariya hejuru, kandi murabona ko hano connection ifunguye. Reka tuyifunge, twongere tuyifungure. Murabona ko niyo tuyifunze tukongera tukayifungura, agumamo Airtel iza ku mwanya wa mbere, kandi noneho ntinafunguke. Bishatse gusobanura iki? Bishatse kuvuga ko bigoye ko wafungura connection ku yindi simukadi itari Airtel mo hano. Ariko reka nze nkwereke uburyo uri bubigenze kugira ngo ifunguke ku yindi simukadi. Nkwibutsa ko ibi ni ibijyanye no kwiga, ni amasomo
tugenda tubageza hano kuri Digital Wizard School. Aha urahita uza, icyo ukora urahita uza ahanditse interneti. Uza ahanditse interneti, urabona aka ayikoni kari mu nguni ahagana hejuru. Hejuru munsi ya netiwaka. Munsi ya netiwaka urahabona. Okay. Aka ngaka. Ugakandeho ikorere setting. Konekisiyo uguma ubikoraho kenshi ukagakoraho inshuro nyinshi. Kareka igakora resetting ya interneti hanyuma ikajya yabona kwimukira kuri iyo simukadi. Iyamarizo kuri yarabanza akagenda hanyuma ikaza ngaho ubona ni no connection ariko iyije iba connected. Rero reka dutegereze turebe ko iri buze kuba connected. Ubundi bikomeje kwanga yanze kuba connected. Urongera ukagerageza bwa gatatu. Ukora inshuro eshatu cyangwa se zirenga bitewe n'umwanya ufite. Iyo byanze ndabereka ubundi buryo wabigenza hanyuma ukaba wakwaksesinga connection haba kuri MTN haba kuri Mango 4G cyangwa se indi simukadi waba ukoresha bitewe n'ahantu uherereye. Gutya rero murabona ko byanze. Icyo uri bukore rero sasa nta kindi urahita ko uza usubira inyuma. Numara gusubira inyuma urahita uza gutya bimeze network uze hano kuri sims wemeza kuri Airtel hanyuma nurangiza uhite uza ukore turn off cyangwa se ufunge simukadi ya Airtel then ugaruke kuri 4G hano urebe hano hasi ko connection mobile data ifunguye. Okay, irafunguye hano then dusubire inyuma kongera dusubire inyuma nanone tugaruke kuri internet kongere dukore reset ya internet yacu ahangaha. Tegereze amariza ahita agenda tugategereza then tukareba ko igaruka yabaye connected. Aha nkuko mubibona rero sasa gutya yabaye connected murabona ko yabaye connected ariko itivaho turongera tugakoraho nanone ikaguma nyine iri stable ku buryo itavaho. Hanyuma tugategereza hano no interneti aho bitinze urongera ukari settinga. Tegereze gatoya tegereze turebe bikora inshuro nyinshi mpaka ubonye ibaye connected. Wibutse ko ibi ngibi ubu buryo bwa kabiri ubukora wabanje gufunga simukadi ya Airtel hanyuma ugafungura iyo ushaka ko gufunguraho connection akaba ari iguma ifunguye hanyuma iyo imaze kuba connected icyo ukora uhita wongera ukagenda ugafungura ya Airtel igasubira kuri rezo cyangwa se ku murongo ya connection n'ubundi iguma kuri iyo simukadi nyine wafunguyeho connection ntago yongera kuvaho. Ni ibintu nyine bifata akanya ariko birakunda birakora.
wenda icyo ugomba icyo usabwa no kutarambirwa nyine ukaguma utegereza ukaguma hatereza okay angana none sasa murabibona ko ubu ngubu isa nkaho ari stable none ntago ise yikura urabona iracyari connected icyo dukora rero sasa turasubira inyuma tugaruka hano muri sims aha nyuma iyi Airtel urabona yari inactive tujya kuyigira active tuyigira active murabona ko simukadi ya Airtel ikumyeho iri nono iriho aha kandi connection yajya kuri ya simukadi twifuzaga gushyiraho connection rero wowe ubonye video ikabigufashije nta kindi ngusaba usibye kuba wakora share ukisangiza n'abandi hanyuma bakabasha kubona ibyiza Digital Wizard Dress School tubasha kubagezaho mukomeze kubana natwe mukanda hariya kukazogera ukanda like kuri video yose tugiye dushyiraho hanyuma mujye mubana natwe mu biganiro byose tugenda tubagezaho mwakoze cyane kandi mukomeze kugira ibihe byiza.